gitondo kiza nshuti bakunzi ba televiziyo Rwanda twizere ko mumerewe neza aho muri hose twizere ko umunsi wo ku cyumweru mukomeje kumererwa neza wowe ufite nk'umunsi wa weekend w'ikiruhuko twizere ko uyu munsi ukomeje kukugendekera neza ini dusangire ijambo ry'uyu munsi ku cyumweru tariki ya gatatu z'ukwezi kwa cumi umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe njye gusuhuza nitwa Uwera Jean Maurice ingingo y'uyu munsi tuza kuganirira hamwe ni koperative umwarimu sako ikoperative umwarimu sako ni koperative y'abarimu yo kuzigama no kuguriza ikaba yarashyizweho mu mwaka w'ibihumbi bibiri na karindwi yakira ubwizigame bw'abanyamuryango itangira guha inguzanyo abanyamuryango bayo mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'umunani umwarimu sako ifite serivisi zitandukanye zo kuzigama ndetse n'izinguzanyo zose zigamije guteza imbere imibereho myiza y'abanyamuryango cyane cyane abarimu biciye mu nguzanyo bahabwa ndetse no kubashishikariza kuzigama aho bagenda bakatwa gatanu ku ijana ku mushahara wabo akaba ubwizigame bwabo kuva itangiye gutanga inguzanyo umwarimu sako yagiye izana ubwoko butandukanye bw'inguzanyo hagamijwe gukemura ibibazo bitandukanye by'abanyamuryango kugeza ubu hakaba hari ubwoko butandukanye bw'inguzanyo kandi buri wese akaba ahitamo iyafata bitewe n'icyo agiye kuyikoresha muri studio kugira ngo tuze gusobanukirwa neza aho umwarimu sako ivuye ndetse n'aho igeze ibibazo ibisubizo ndetse n'imigambi bafitiye igihe kizaza muri studio reka nakire madame Laurence uwambaje ni umukuru wa mwarimu sako ikaze Laurence murakoze cyane Ramari reka kandi nakire mugenzi ni mugenzi Leon ni umuyobozi ushinzwe iterambere n'imicungire y'umwarimu ikaze murakoze cyane muri studio kandi ndakira ni Gaspar Hakizimana akaba ari umuyobozi w'inama y'ubutegetsi ya koperative umwarimu sako ikaze Gaspar murakoze reka kandi nakire Habiyakare Charle nk'umwarimu Charle ikaze muri studio murakoze niho ruzingiye kuko iki kiganiro cyose tugiye kurebera hamwe muri isaha kirareba iterambere ryawe nka mwarimu Charle reka ntangire mvuga nti madame Laurence muratubwira muri rusange umuyobozi nk'umuyobozi w'umwarimu sako dusubiye bibiri n'umunani hashize imyaka myinshi mwarimu ko yifashe kuri iki gihe iterambere umwarimu sako yamutekerezagaho n'iryo arimo araryishimira kuri ubu murakoze cyane nk'uko mwarimu maze kubinyuramo mu magambo make nibyo koko umwarimu sako watangiye muri 2008 nibwo atangiye gutanga inguzanyo ari nacyo gice kinini cyane kigaragaza uburyo igira uruhare mu iterambere rya mwarimu iyo turebye rero ku gihe cy'imyaka 13 irangiye umwarimu sako ugiyeho ikitugaragariza cyane ko mwarimu uyu munsi yishimiye serivisi ahabwa cyangwa se amaze kwiteza imbere n'uburyo umwarimu sako ubwawo nawo wagiye ukura kuko ukurana n'abanyamuryango abanyamuryango bakorana n'ikigo cyabo muri rusange iyo ubirebye rusanga tumaze uko twatangiye inguzanyo zitari nyinshi cyane ariko uyu munsi iyo turebye mu myaka 13 tubara ko tumaze gutanga amafaranga agera muri miliyari 264 yagiye ashyirwa mu bwoko bw'inguzanyo butandukanye buhabwa abarimu agamije kugenda bateza imbere benshi bamaze kwibonera amacumbi abandi bagiye bakora imishinga itandukanye yunganira imishahara yabo abandi bagiye bakemura ibibazo bitandukanye bya hato na hato byo mu buzima busanzwe wenda Charles Dalaza kubitunyuriramo muri make atanga ubuhamya bwe bwite ku giti cye ariko muri rusange iyo tubirebe tubona ko koko bishimiye serivisi kuko barushaho kugenda biyongera kandi barushaho no kwitabira serivisi tubaha murakoze Charles Karame umaze imyaka ingahe uri mwarimu bikunda maze imyaka 20 n'umwe ko natangiye akazi mu mwaka kuba mwarimu hari no kuba mwarimu bikunda watangiye kubikunda ryari natangiye kubikunda nk'ibyiga ukibyiga uko muri secondaire nize uburezi umaze imyaka 21 ukora umurimo ukunda mu murimo ukunda habamo ibibazo bitandukanye turaza kubireba ariko ugiye kumbwira muri iyo myaka 21 umwarimu sako itangira muri 2008 hari aho wari uri 2021 hari aho ugeze yenda jewe sinshaka ngo mbwire ngo natangiriye ku biceri 500 kuri ubu mfite miliyoni zingahe ariko hari ibikorwa bifatika hari ibibazo Charles yari afite mbere umwarimu sako ataraza kuri ubu byagiye bikemurwa duha urwo rugendo mu minota mikeya murakoze natangiye akazi nk'uko nabibabwiye mu mwaka w'2000
dari umusore ukiri mutoya ariko udafite hageze kuko navuka mu muryango utazamutse cyane ubwo ndangije segonderi nashatse kujya kwiga kaminuza birananira kuko nagombaga kwita no kuri barumuna banjye urebye ninjye mfura kuko ndi wa kabiri hanyuma bangombwa yuko njya kwigisha ndigisha ngeze mu mwaka w'2004 nibwo nashatse umufasha nzo gushaka umufasha ushaka mu buryo buruhije nta bushobozi ku buryo n'igice kimwe cy'ubukwe nta gikoze narasabye ndakwa njya mu rukiko ubundi mbana n'umugore wanjye ariko nta cumbi twagiraga twarakodeshaga aho mvuka ntago ariho ntuye ubu ngubu nari ntuye navumvuka mu murenge wa Kibangu mu karere ka Muhanga ariko kubera ikibazo cy'ubukene gutungwa n'umushahara gusa ugasanga ntago byavamo ntiwakubaka micumbi ntiwagira n'ikindi kintu ku ruhande ugeraho biba ngombwa yuko ndamura amaso ndibuka icyo gihe twagiye mu mahugurwa yikwigisha icyongereza igitwe hanyuma nza guhura na mugenzi wanjye nawe wari uturutse mu karere ka Kamonyi ku Mugina arambwira ati ariko iwacu ku Mugina ntabwo dutungwa no kwigisha gusa atushobora guhinga ukabona amafaranga bityo ukabasha kubaho nibwo rero nafashe umwanzuro wo kujya gutura ku Mugina muri 2005 hanyuma ngezeyo ntangira ku kigo cy'ishuri bita Ecole Primaire Jenda ubwo rero ntangiraho mpinga muri 2008 haba haje umwarimu Sako umwarimu Sako twagiyemo tutumva ibyari byo kadusanzwe mu mabanki asanzwe aduha inguzanyo ku buryo buruhije cyangwa se akatugenera yavuga ko abarimu nta bushobozi bafite bwo gukoresha inguzanyo hanyuma umwarimu Sako ajeho abatangira kutwigisha kutwereka uburyo umwarimu Sako uzatuzamura ubwo rero kuri ku ikubitiro muri 2008 nahise njya kwiga muri kaminuza ubwo twagiye mu mahugurwa ishyogwe y'igifaransa mpura n'umwarimu nawe wafashwaga n'umwarimu Sako mu kwishyura Minerval yigaga muri Natec turaryamana na gutya arambwira ati se ahandi ubona bizagenda bite tujya mu kugahinda kacu ko kuntu umuntu yiga segondera akayirangiza umwana yakwiga imyaka ibiri akabona AE agahita ahembwa umushahara ukubye gatatu wawe tukibaza se bundi ubu cyakemuka gite arambwira ati ariko rero ntabwo ikibazo ari Minerval cyane nta nubwo ari ikibazo cy'aho wakura amafaranga hati umwarimu Sako atanga inguzanyo yo kwiga hati inguzanyo yo kwiga ni password mu mwarimu Sako ubwo nahise mwasasha umuntu yabigenza gute hati wewe uzagenda ku mwarimu Sako uvuge ko ushaka kwiga mba nikoreje ku mwarimu Sako ku Kamonyi ndavuga nti nshaka kwiga ariko nta buryo mfite bati genda wewe wiyandikishe hanyuma utuzanire inscription ndagenda ndiyandikisha babankurije amafaranga ya Minerval ya mbere kuko twishyuraga twari tukishyura make ya twishyuraga mu 86 abara yampaye nkishyura muri ayo mezi atatu nkagenda nishyura yashira baka igihembwe cyakurikiraho bakampa ndi mwaka ukarangira ariko nanjye kuko akwimuka ngiye gushakisha ahaboneka uburyo bundi butandukanye n'umushahara nkahinga imyumbati nkahinga inyanya hanyuma nkabona amafaranga yitiki umva kuva ku Mugina ukagera Kibungo na intensif kwiga muri weekend muri vacances twageragaho tukajya kwiga tukabayo urumva rero byari ubundi buzima isako yo cyakumariraga no guha Minerval tagenda ndiga mwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane ndawurangiza mbona diplome yego nabonye diplome muri 2012 maze kubona diplome rero njya kwigisha nagiye kwigisha inyakarambi ubu ni muri Kirehe aho bita ku ishuri rya Papene nigishayo hanyuma ikintu cyaje kuntera kuvuga ngo nkore business na narimo nigisha umwana umwe nayingize ku isomo rya product promotion umwana umwe yandeba kuntu
ambona avuga ati ariko se tica ati wowe wanze gukira ati kutwigisha gukira wowe wanze gukira ibyo tubwira aho nabishoboka ijambo ntirya guteye gutekereza cyane byanteye gutekereza cyane yego uwo mwana rero kugira nigishaga nari kwigisha entrepreneurship muri senior 5 LKK umwana urumva ikintu yari yarambonye none ari umwarimu waruvuye muri primary ngiye kwigisha abantu bari smart muri secondary yego hanyuma nongera njya kunongera nigisha isomo tugeze ku isomo urabona participative method uburyo bw'abanyeshuri wigisha abanyeshuri kandi aho ba participating atari uruhare runene atari rwa mwarimu yego umwana aza kumbaza ijambo muri dictionary twari tugeze kuri marketing bwira umwana nti reba muri dictionary umbwire wa munyeshuri ahita amukubita intoki kugira ngo nyine iryo somo ricumbi tebe umwana ariko ubwo mpeta ntekereza ijambo yambwiye umwana ndamwireba ndamwitegereza ndamubwira nti sohoka umunyeshuri aranga genda abwira directeur nti rero umunyeshuri yananiye urabona ndi muri periode d'essai yananiye arimo kumbuza kwigisha directeur araza mukuramo umunyeshuri baramwirukana ariko ku mutima nza kureba icyateye uriya mwana ndavuga nti uriya mwana ashobora kuba yatewe ikibazo n'ubukene areba mwarimu wafite hanyuma akabimo kubigisha amasomo atajyanye nibyo ari kuvuga directeur hashira ukwezi kumwe umwana akomeza kuza gusaba imbabazi ntanyinegera directeur nta mwana rero ni mu mabarire ntago ari we bihuze n'iterambere ryawe ubukuruza n'iterambere rero ubwo mvuye muri apapeni mita ntekereza ikintu cyanzamura kigatuma abana cyangwa se na societe itabona mwarimu cyangwa se itambona nk'umuntu udashoboye yego ubwo rero naje gutekereza nsanga dufite tugira igihe kinini cyo tuba tutari mu kazi weekend yose amasaha y'umugoroba twari tukigisha mu masaha kugeza saa 8 hanyuma ayo masaha yanda kurikiyeho ugasanga nta kintu umuntu ari gukora mita nshinga business iya business na nashinze boutique nagiye kuri sako babampaye avance sirisareri amavance sirisareri y'ibihumbi 360 icyo cyari kishoro cyo kurangura gihagije ugeranye cyari gihagije urumva naka business gaciriritse yego kuko nagakoragamo nimugoroba mvuye ku kazi nkageza mu masaha ya saa 4 nkatanga njya kuryama aka business ndagumya ndagakora karazamuka noneho mbasha noneho gufata iwanjye ndahatunganya nari mfite ntuye mu nzu y'urugo rw'imiyenzi mu miyenzi nyikuraho kiraho amatafari nzugize iwanjye ari imbaho nzikuraho nkiraho metalike nkiramo ibirahure nzana amashanyarazi nkiramo amazi kubera iyo business rero narayikomeje nkagenda nakiraho amafaranga nkagura imirima nkahinga ubu mfite ishyamba ringana na hegitari ntabwo njya kugura inkwi cyangwa se muri makeya Charles arubahitse ahatuye aho ntuye ndubahitse mba ndubahitse urakoze Gaspar mu nama nyobozi ya Sako mutekereza Charles kukiye gipimo ugeranyije na 2008 na 2021 murakoze uburyo dutekereza Charles n'urugendo rwe mu byukuri Charles imbarutso nuko yarebye kure akabona ko iruhande rwe hari amahirwe amukikije navuga cooperative yacu mwari musako hanyuma muri uko kuyigana yari yiteze ko hari ahantu bizamugeza yego yari yiteze yuko hari kishobora kumufasha mu gusohoka mu kibazo yari yabashije kubona mbere yari yabanje kubona akafite ikibazo atekereza icyo agomba gukora Charles rero uburyo tumubona nk'umwarimu w'indashyikirwa ku mpande zose reka tuvuge ngo ukurikije histoire y'urugendo rwa Charles nk'inama nyobozi mubona
mwaresheje umuhigo bitewe naho Charles yavuye nahageze yego magambo y'icyongereza bavuga ngo muri proud ya Charles Charles yesheje umuhigo ariko iyo biri mu iterambere buryo aho arashaka kongeraho urakoze cyane Leo mu nshingano mufite harimo kugenzura imicungire ya mwarimu ariko n'iterambere rya mwarimu mwarimu udateye imbere atanga umusaruro ku ishuri mu kazi gafatika murakoze cyane Jean Maurice ni ikibazo cyiza tubaza no gushimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu nyine bwatekereje no cooperative mwarimu sako ntushaka kuvuga iterambere rya mwarimu irumvikana udafite uburyo bundi wamushyiriyeho kugira ngo azamukiremo nge binshimishije kurusha uko nabitekerezaga aho numvise Charles ubuhamya bwe aho yaturutse naho ageze uyu munsi kandi abifashijwemo nibyo byose igihugu gishyiraho harimo n'umwarimu sako bimpuriza n'umusaruro umukeneyeho cyane rwose uyu mwarimu afite ubwo bushobozi yishimiye akazi akora birumvikana afite n'ubwo buryo bw'imibereho kuko urumva aho yavuye adafite inzu agera aho yigira birumvikana yigisha no yishimye akaba ya n'ireme ry'uburezi ryazamuka abarimu nkabo rero nibo dukeneye nibo dukeneye ko mu gutera imbere kwabo tugomba no kubafasha muri iterambere rya mwarimu ntago ari uko yabonye gusa iriya nzu yabonye business yego iterambere rya mwarimu tubona mu bintu byinshi harimo nyine no kumwongera ubushobozi buriya Charles kubera imyaka amaze yigisha ntigeze n'amahirwe nsanze naramwigishe muri kaminuza buriya harimo gukoresha ikoranabuhanga yize byinshi buriya imyaka 21 avuga iterambere rye ntago ari kurira kuri business gusa kuko niyo bikana ko ari ryo rikomeye cyane iyo urebye umuntu yazamutse mu ntera umufuka harimo ikintu ariko n'ubumenyi yarungutse muri amasomo yigishije yahawe uburyo bwo kwigisha neza ahabwa uburyo bw'ibikoresho bitandukanye ntekereza ko rero guhuza iterambere yabonye bitewe n'umwarimu sako ibirahura neza cyane n'iterambere ry'ireme ry'uburezi twe twifuza ntatekereza ko rero abarimu bacu nibo twifuza mu mikoranire yacu dufitanye ni mu buryo tubaha turifuza ko baba barimu mu by'ukuri bareba kure nk'uko perezida w'inama y'ubutegetsi yavuze bareba kure bakareba kure mu bumenyi no mu bushobozi bakara n'uburyo bagomba kwiteza imbere aha rero rwose icyo twishimira nuko tugomba no gukoraho buri munsi ku munsi ni ukugira ngo noneho na cya kindi kibanze aricyo cy'umushahara umushahara mwarimu utuma ajyana muri ya nguzanyo y'umwarimu sako tugomba guhora dutekereza uburyo n'uwo mushahara uzamuka ni naho rero tuvuga ngo tumwongere 10% buri mwaka hakaba n'ibindi byinshi bigomba kumuteganyirizwa yego Gaspar mu nama nyobozi amufite ibipimo mugenderaho muvuga muti mwarimu ari gutera imbere niki kikwereka ko mwarimu ari gutera imbere mu bipimo nka bitatu ikitwereka ko mwarimu ari gutera imbere mbere na mbere nuko rebaho yaravuye naho yarageze yego yatanze nk'urugero buriya abarimu benshi bagorwa no kubona aho kuba iyo ubonye umwarimu abashije kuva mu bukode nk'uko yabivuze akibonera icumbi rye bwite ubona ko hari ahantu ari kugera iyo rero yabifashijwemo na cooperative nsubira inyuma gatoya n'ubundi zimwe muri misiyo yacu cyangwa mu ntego ya cooperative ni ukuzamura imibereho myiza ya mwarimu binyuze mu gutanga serivisi z'imari ku buryo bunoze iyo rero umwarimu ya target yafashe targeti cyangwa se yihaye intego ukabona yigezeho binyuze muri yanguzanyo ubwo tujya tubona ko ibipimo byacu byo kuzamura imibereho myiza ya mwarimu biri kugerwaho iyo avuye ku cyiciro kimwe cy'imyigire niveau d'etude akazamuka akajya ku rundi rwego wabigizemo uruhare cooperative yabigizemo uruhare tubona ko turi mu murongo mwiza wo kuzamura imibereho myiza ya mwarimu yego hari abava abava nk'uko yabivuze ukava kuri niveau ya y'icyiciro cya secondaire akajya ku cyiciro cya mbere cya kaminuza cyangwa icya kabiri yewe ni cya gatatu hari ababa batariza uburezi bakabasaba kwiga uburezi kugira ngo bajye muri iyo
muri icyo cyiciro neza babujuje ibisabwa bakegera koperative ikabafasha kuko kusohoka hahandi babonaga babereye imbogamizi bakicara noneho mu kazi batekanye kuko bujuje ibisabwa ibyo ni ibipimo wenda narindiho mvuga dushobora kureberaho yuko koperative iri mu murongo mwiza wo kuzamura imibereho myiza ya mwarimu urakoze cyane Charles mukanya ndagaruka tuganira ku bibazo uzibiremereye mwarimu ntago nifuza ko biza kuba ari ugutaka umwarimu musa ko kubera ko yenda yakuvanye hanika kugira uze kureba bya bibazo uzi mwarimu kubona kakanya aza kuvuga ngo Charles yabituvugiye ariko mbere yaho Laurence mu bwoko bw'inguzanyo mufite mugenera mwarimu habanza gukorwa ubushakashatsi kugira ngo amenyekane icyo mwarimu akeneye yenda n'umuyobozi w'inama njyanama tubwiyeho inama nyobozi ariko murebye muri sako kuri gishe hari mu office ya baron office nihe nguzanyo mwarimu akenera urebye ubwoko bwose bw'inguzanyo bujyaho hashingiye ku byifuzo mwarimu abagiye agaragaza ndetse hagamijwe kuri ibi bibazo afite ikaza ari nk'igisubizo ku kibazo runaka cyagaragajwe ariko iyo urebye ubwoko bw'inguzanyo bwagiye bwitabirwa cyane ni inguzanyo zo kwibonera amacumbi ikindi kitabirwa cyane ni inguzanyo zijyanye no gusubiza ibibazo bya hato na hato bya vuba na vuba abantu bagira kwishyurira abana minerivare agize ikibazo agiye kwa muganga hari inguzanyo zijyanye n'ibyo twita personal loans arizo salary advance emergency loan izo nizo nguzanyo zitabirwa cyane kuko babahura n'ibibazo bya hato na hato bagenda basubiza ubundi bakitabira cyane inguzanyo y'icumbi inguzanyo ijyanye na business twavuga ko iritabirwa ariko ntabwo itabirwa ku rwego rumwe n'izo zindi twababwira cyane cyane bagiye bakunda kugaragaza imbogamizi ko hamwe kubifatanya n'akazi bakora biba bigoye cyangwa se rimwe na rimwe bakavuga ati dushobora gushora amafaranga ahangaha tudafite uburyo bw'imicungire bikatugora akaba yahomba nacyo cyatumye dutekereza no kubashyiraho uburyo bw'amahugurwa bajya bahabwa abafasha kumenya imicungire y'inguzanyo bahawe uburyo bakoresha business ngira ngo na Charles yahaweho atuma amenya uko acunga amafaranga yahawe kugira ngo ya mafaranga atamuhombya ahubwo arusheho kumuteza imbere ibyo byose bigenda bitekerezwa bitewe n'ibyifuzo byabo babagiye bagaragaza mu nama nkuru tugenda duhuriramo. Leo mu bikorwa by'iterambere mwarimu afite birumvikanamo ko anemerewe n'inguzanyo yo kuba yakora ka business ku ruhande nyuma y'amasaha y'akazi. Turebye muri performance ko ariho wowe muzahurira avuye ku ishuri y'amasaha nimugoroba uwo mukeneho ko aruhuka kugira ngo agaruke ku murimo ejo atananiwe ko Charles ambwira ko yifungira business saa yine z'ijoro yenda hari imbere ya COVID umusaruro wa mu gitondo urebe ute ntago uvangirwa na ryaterambere riri gushaka ku ruhande urakoze cyane ntekereza ko bitabivangira kuko buriya icyambere cyo ashaka kwatari nawe ubikora ngo agende ajye muri iyo business yicare akaba afite n'undi mufasha buriya business twese turabizi ntago buri gihe cyose ari wowe uyirimo uburyo byubaka ntekereza ko ikintu ngiye mbona ahubwo cyiza muri ibyo yakoze iyo business abasha gutekereza kure no kureba ati nigishije uyu munsi ndashaka umwana ava hanga akagera ha ariko nawe akongera kwitekereza akavuga ati mu buzima bwanjye ndimo gutera imbere mbona yigisha yishimye aho rero ngiyewe uko mbitekereza umwarimu twifuza uyu munsi ni umwarimu wigisha yishimye umwarimu ufite ubwo bushobozi umwarimu uzi gutekereza kwikorera business kandi itamubuza kwigisha aha rero rwose ni ibintu byumvikana ntabwo abarimwe tuvuze ngo mwegere umwarimu sako kuko navuga ko ari twe tubaha abakiriya twe tubashyira mu myanya umwarimu buriya Deje Laurence arabizi buriya tumaze kurokrita abarimu nk'ibihumbi 11 tugiye gushyira mu minsi mike ari abakiriya bashya b'umwarimu sako bivuze ngo rero umwarimu kumubona yishimye kubera agiye gufata inguzanyo bimuha rya shema kuvuga ngo burya ndatekerezwaho ni nacyo nyine Leta y'u Rwanda yashakaga ni nigishe mu bushobozi bwanjye mfite birumvikana ariko n'umfite n'undi ugiye kumfasha ku ruhande umwarimu sako aze amfashe kuzamuka vuba mu buryo bwihuse numva rero ntaho byice ku mwarimu mu kwiteza imbere mu gukora business Charles bana nawe arabizi yaduha n'ubuhamya nuko iyo watangiye business uhita ureba n'uwayigufashamo yaba ari umugore wenda niba adafite akandi kazi yaba ari umukozi yahemba kubera nyine iyi business yagize yava ku kazi akishimira kubona ko hari inyungu yabaye mu rugo rwe ujyanisha ute akazi na business ku ruhande nakoze akazi kanjye ko kwigisha nkakora mu masaha yako
na nyuma yaho kuko burya mwarimu igihe cyose abayigisha ntabwo mwarimu burya ajya ruhuka hanyuma rero business yanjye mfite umudamu wanjye ndanamushimira cyane kuko ni umuntu w'inyangamugayo w'indashyikirwa kuko mu mbaraga ze abasha kumanaginga business ikagira kugeraho njye icyo nkora rero ndamurangurira nkaza hano Mateusi nkarangura nkapakira imodoka naba ntabonye umwanya wo kuza nkahamagara kuri telefone imodoka bakabipakira ibintu bakabengezaho hanyuma njye icyo nkora nkora follow up akora management amenya ngo ibintu byashize byagurishijwe bimeze gutya financial management nawe murabyumva none nkamufasha muri ubwo buryo hanyuma rero utese ubitekereza ryari rugabihuza n'akazi gute akazi dukora kaba gasaba gukora igihe ndetse na extra uko wahaye abana waka ubugomba kureba ko bayikoze ubugomba kuno kuyitekerezaho nawe ubwa ukayisubiramo ubwo rero muri aya masaha ya nimugoroba fata igihe cy'umwihariko mari ishuri afata n'igihe mari ya business igikomeye ni ukubishyira muri mutwe wawe ukabikorera timetable ntuvuge ngo ninjiye mu ishuri ariko ngiye no gukora business icyarimwe none ntuvu niba ugeze muri business yikore kuko ari yowe winjiyemo noneho ukagenda ushiftinga nuko mbigenza duhe ishusho gato ya kumoko y'inguzanyo mufite mu mwari musako nkuko natangiye mbibabwira tumaze kugira ubwoko bwinshi butandukanye bw'inguzanyo bwose buzabuje gusubiza ikibazo runaka cyagaragajwe inguzanyo ya mbere dutanga ni inguzanyo ijyanye no kwibonera icumbi itangwa ku nyungu ya 11 kwijana ku barimo ba leta na 18 kwijana ku barimo ba mu mashuri yigenga tukagira inyunguzanyo yo kwikorera umushinga business loan cyangwa project loan nayo ni kuri 11 na 18 mu ngo buryo butandukanye tukagira inguzanyo yitwa salary advance nayo itangirwa kuri 13% tukagira nanone inguzanyo yitwa ingoboka itangirwa 16% tukagira n'inguzanyo yitwa overdraft ariyo bakunze no gufatira kuri telefone kuko ntabwo ari ngombwa ko bakiza kuri sako kuyifata ariyo credit line atukagira n'inguzanyo igenewe kugura umurasire w'izuba kuko turi muri gahunda imwe na leta dufatanya kugira ngo ahataragezwe amashanyarazi azahagere mu buryo buciye mukoresheje imirasire y'izuba tukagenda dushyiraho n'inguzanyo ijyanye na education loan inguzanyo ntoya zigenda zibafasha bijyanye n'ikibazo bagaragaje yego leo tuvuge ku mushahara wa mwarimu nibo byemera nta kibazo kuberako aya mafaranga yose mwari musa kwazamukata zabavuye kuri wa mushahara iyo bavanyemo za loan zitandukanye mwari masigarana ikimutunga iminsi 30 y'akazi murakoze ku kibazo cyiza buriya abarimu bazi navuga ko rero barimu bari bo bantu ba mbere bazi management cyangwa se gucunga nibyo bafite buriya wenda tucana no kwemeranya twese icyo tuzi nuko nyine umushahara ukiri muto kandi leta y'u Rwanda irimo gukora kushoboye kugira ngo n'umushahara ugende uyongera niyo mpamvu hari nibyo byose tugenda tuvuga 10% tukabona nabyo ntibigihagije dushaka kugira iki gikorwa hari inyigo nyinshi zirimo gukorwa kugira ngo byose tubirebeho aho wenda barimo n'icyo umuntu yababwira uyu munsi ko rwose igihugu kibatekereza ko nta na rimwe twicaye tuvuga ngo umwarimu yageze aho ajya aho rwose ntago ari byo turimo kubitekereza turabikoraho n'inzego zo z'igihugu ariko nanone tukongera tukavuga ngo buriya ibyo ufite icyo uhabwa n'icyo ubona yuzu ubasha kukibamo ni nabwo buhanga nyine buri abarimu ngiye mvuga ko ari abahanga cyane kuko ubwo buryo bafite butari bwinshi nk'ubwo wenda abandi bashobora kubona ariko akabasha kubikora byose kuko maze igihe cyose abarimu bigisha imyaka irashize ni myinshi sharamaze imyaka 21 arimo no kwiteza imbere turifuza ko abarimu bagenda no muri uwo murongo bagahindura imyumvire y'uko ari bo ba mbere bafite ubukene ahubwo bakumva ko mu bice bafite bagomba kwibyaza umusaruro kuko babara nize nyine kugira ngo bagende ubwo bushobozi bwo gutekereza ariko hagati aho hakabona kubatekereza ko nibi byose bigomba bigenda bizamuka ntegeza ko umwarimu musa kubazishimira ko umwarimu ukozagenda azamuka ku mushahara ni nako nyine na banki ikura ntabwo umwarimu musa kuzakura nyine amafaranga akiri make byumvikane ko rero uko igihugu kigenda gitekereza kibona ubushobozi uko bizagenda buzamuka na za nyungu umwarimu abona cyangwa yajyaga abona zizagenda ziyongera kuko urumva za deposit yongera n'ibindi na yanzu yashakaga ishobora kwiyongera n'ibindi ashobora kubona bitandukanye urakoze Charles kuki hano hanze yakunze kuvugwa ko mwarimu abayeho nabi kandi numva mwarimu musa ko
ifite inguzanyo zitandukanye wewe wanyuzemo kaba wariteje imbere kuki hanze havugwa ngo mwarimo abayeho nabi biva hehe ntekereza ko uyu munsi yomvuga itakiriho kubera yuko hari imyaka wajyaga gukora ikiganiro wese wajyaga kureba inzego z'ubukungu yarebaga mwarimo akagikora kuri mwarimo babita amazina atandukanye bagakweto yego urwaga bya bintu biciriritse bakabyita ko ari byabarimo ngo urwaga ngo nurwarimo ngo nuruticha mwarimo ntiyabasha kwigurira inyama ngo ayirira intoryi ngo mwarimo niwe wiyandikisha mu gakayi buri munsi wiyandikisha mu gakayi buri munsi ntukubitirwa mu kabari ntekereza ko uyu munsi iyo mvuga itakiriho uyu munsi abarimo bashoboye muri domaine yose ugera yuko asangamo mwarimo na ntekereza ko n'uyu munsi umuntu uciriritse urimo kuzamuka nawe yagiye kwipima yipima kuri mwarimo avuga ati burya nange ndi nange mfurata amafaranga ngana ashobora guhembwa ngagombaga na nkaya mwarimo ya kubaka inzu akavuga ati mfite inzu nkiya mwarimo hanyuma we yakumva azamutse avuga ati reka nubake inzu irenzi ya mwarimo ubu mwarimo ari mu bakire bangahe hariya mu karere aho tuye cyangwa mu murenge urabona mwarimo ntago ari umuntu uri mu kiciro cy'anyuma cy'ubudehe bino bagira mwarimo ari mu kiciro cya gatatu aho mberukira ubwo rero ni ikigaragaza yuko mwarimo atari we muntu atari we nsina ngufi reka ariko mbivuga urakoze Gaspar Sharara aravuga ko mwarimo atakiri nsina ngufi ibyo birimo byo mwiyemeje muri 2008 umwarimo usa kwitangira vision yanyu ni iyi umwarimo muramubona mu myaka 5 10 iri imbere muramubona gute uko tubona mwarimo mu myaka iri imbere nuko twifuza ko yaba ameze mwarimo yakabaye azaba ari mwarimo koko ubyubahirwa kuko adasuzuguritse ushobora kubona amafaranga yo gukora umushinga ku buryo bworoshye yego nkuko rewo yahoza bivuga n'igihugu kimutekerezaho uko kimutekerezaho mu kugira ngo kizamure umushahara we nkeka ko niko nagana koperative ye nawe azabona amafaranga menshi abasha gukora umushinga mugari icyo gihe rero mwarimu ntazaba akiri wa wundi ufite akazi gusa ahubwo azaba ari mwarimu nawe utanga akazi nkuko babivuze ntazica umurimo umwuga we wo kwigisha wo kurerera igihugu ahubwo azangaje abandi bantu kugira ngo nabo bamukorere ya business ye icyo gihe rero ya mazina nkuko Sharire yahoza bivuga ntaga azaba akiri ahubwo azaba ari mwarimu nawe baza gushakaho imirimo ufite uruhare runini mu kuzamura iterambere ry'igihugu ufite uruhare runini mu gufasha abandi bakizamuka bari kuva mu mashuri batarabona uburyo bwo kwiyubaka ngira ngo rero ntabitinzemo cyane koperative nicyo ibereyeho niyo ntego yayo ni ugufasha mwarimu kwiteza imbere binyuze mu nguzanyo zitandukanye zimubereye nk'uko umuyobozi mukuru Lawrence yahoze abivuga atari ukumuha inguzanyo imuvuna ahubwo igendeye ku bushobozi bwe no ku byo yapanze kugeraho murakoze Lawrence hano hari ibibazo abarimu batugejejeho bifuza kwenda muza kubibasubizaho muri aka kanya bamwe mu barimo baravuga ko inguzanyo y'ingoboka ihwanye no guhabwa amafaranga bizigamiye bityo ko nta nyungu bakagombye kuba basabwa ese nibyo murakoze ntago mu by'ukuri ari amafaranga bizigamiye baba basubizwa ahubwo iyo nguzanyo ni yishingiwe na bwa bwizigame abona ni inguzanyo navuga ngo ifite risque nini yatangiye mu by'ukuri ubundi umwarimu ntabwo twemerewe kumukata arenze 50% y'umushahara iyo tumuha ubwoko bw'inguzanyo bwose tumuha iyo nguzanyo rero yajije gusubiza ikibazo cy'uko wasangaga no kuri ya 50% tumusigira ituma abasha kubaho n'ubundi bitamubuza kujya mu bimina ugasanga n'ubundi agarutse kutubwira ati nabuzayo nishyura mu bimina cyagiye bya bibazo bigihari turabona ati twatekereza uburyo bw'inguzanyo butuma atajya mu bimina bikamworohera
ni nayo cyatumye itangira ifite 16% mu gizindi nguzanyo zose ziri hasi cyane tukabonaga ko harimo risk nini yo kubongerera kuri ya 50% kwishyuraho 75% ariko nako ko twabonaga bajya kuvunwa ni 10% rya buri kwezi byo mu bimina yishyirwa kuri 16 ku mwaka bivuze ngo mwe nka rimwe n'igice ku kwezi ariko ubu ngubu aho bigeze kuko yatangiye muri 2012 aho bigeze uyu munsi dukurikije uko cooperative iri gukomeza kuzamuka ubushobozi bugenda buboneka turi gukora inyigo zongera kurebera hamwe ngo kwinguzanyo yatangiye ihenze kandi abantu bikabigaragara ko bayikunda cyane n'inguzanyo ikunzwe cyane navuga ngo niyo ya mbere ikunzwe cyane kuko nakabazo ukemura mu minota 2 urahamagara kuri sako bagahita baguhereza iyo nguzanyo turi kurebera hamwe ngo twongere dukora inyigo tuvuge ngo icyo gihe cooperative nta bushobozi yari ifite kandi yari giye no gusa yari nko ku buryo bwo kuba discouraging gufata yanguzanyo ko nubundi gufata binini ku mushahara wabo ariko none uyu munsi biragaragara ko bayikunze kandi bayitabirikiye muri ibibazo byayo turi gukora inyigo yo kureba ngo ubu twakomeza kwica kuri ya mafaranga cyangwa birakwiye ko twongera tukareba uburyo bwo kongera kuyisubiramo tukareba uburyo nayo yamanuka igasanga izindi nguzanyo aho ziri kugira ngo wa mwarimu akomeze kuyifata yishimye cyane ko ari ikemura ibibazo bye bya hato na hato aho uranabyo aba mbizeza ko rwose umwaka uzarangira iyo nyigo yarangiye kandi zatanga igisubizo gishimishije abarimo kandi nanone badutumye ngo tubabarize ngo ko bamwe mu banyamuryango bavuga ku nyungu ya 16% isabwa kuri inguzanyo y'ingoboka ari umurengera bimwe mu bitekereza yige nico ngico nari nsubije mbabwira ko hari inyigo iri gukorwaho uko yatangiye byarumvikanaga ko igomba kugira icyo giciro ariko uyu munsi wa cooperative igeze dukurikije nuko bayishimira hari inyigo iri gukorwa kureba niba iyo to itarivizingwa kugira ngo yongere isubire hasi bitewe nuko uyu munsi cooperative ihagaze na risk iyo nguzanyo igaragaza ko itatanze risk nini nkuko twabitekerezaga ahubwo yatanze ibisubizo mu buryo bufatika mpamva ariwe bino ndi kubibaza nuko ari wo munsi kundi uhura na bino bibazo muri systeme ya banke hari no bavuze ati nihe nama mwagira abanyamuryango ba cooperative mwari musako kubijyanye no gufata inguzanyo kubijyanye no gufata inguzanyo inama ya mbere twabagira nuko bafata inguzanyo babanze kwigaho neza hari ubwoko bw'inguzanyo butandukanye ku biciro bitandukanye buri wese akamenya ngo ni iki nshaka gukemura ese inguzanyo nifata ku iki giciro izamfasha iki nimfata iyo ku iki giciro izamfasha iki ikindi ni ukubanza nukumenya ngo icyo nasabiye inguzanyo ari cyo nyikoresha kuko buryo witangiye kuyicisha ku ruhande ntabwo ikugeza ku cyo wagombaga kugeraho kandi wo uzamara imyaka myinshi uyishyura ugasanga ryaterambere nturigezeho hari abo twagiye tugira ibyo bibazo bagiye babigira ariko mu mahugurwa dukomeza kubaha n'ibyo tubigisha ni ugukoresha inguzanyo icyo bayisabiye kandi bakabanza gutekereza neza inguzanyo bagiye gufata atari uguhubuka ngo umuntu ambwire ngo ufate amafaranga gutya oya ahubwo reka mbanze ntekereze ndashaka kuyikoresha iki izamarira iki nyuma maze kwishyura nzishimira icyo navanye muri yanguzanyo cyangwa nzicuza mukanya lewa yavugaga ko hari abarimu bashyashya benshi bagiye kuba bakiriya banyu ahenda ndakeka bino bibazo ariho byavuye kuko biragaragara ko hari abantu bakeneye amakuru menshi kuri serivisi mutanga hari wavuze ngo se umuntu ufite konti mu mwarimu sako akatwa ayahe mafaranga abirumvikana ko ari abarimu bashyashya bagiye kuvuga ngo hari icyo twita tarifu y'umwarimu sako ibiri kuri website yacu igaragaza ngo amafaranga yo gucunga konti ni aya ngaya amafaranga yo ya komisiyo sitisaleri ni aya ngaya amafaranga hari ikigega tugira cyitwa Finero Solidarity Fund hari amafaranga bakontributingamo yo kubafasha mu gihe bagize ibyago tukagira icyo tubagenera kibafasha utwo twose ibyo bakatwa ku nguzanyo byose biba biri kuri website y'umwarimu sako ku buryo buri wese amenya ngo umushahara wanjye uje dukuraho ibi ngibi kandi bigamije gukora iki n'iki ese bibaho ko umuntu afata amafaranga atuzuye biba byagenze gute ntago bibaho ko umuntu afata amafaranga atuzuye ubundi hari ibikatirwa muri cooperative ariko hari n'ibyo bakatirwa ku mishahara yabo mu turere bayohereza icyo tubashishikariza rero cyane hari message bahabwa umushahara uje igaragaza ngo amafaranga wahembwe ni aya ngaya ayo cooperative yakase ni aya ngaya akenshi kuko abari mu mbumbe hari igihe atabasha guhita amenya ibyo yakaswe ibyo amenya cyane ni inguzanyo kuko ari muri telefone aho bajya nabo bakamenya ayo bagomba gukatwa ku nguzanyo ariko rimwe na rimwe ugasanga ari inguzanyo bafashe kuri telefone kenshi baba bagiye bibagirwa icyo tumufasha rero hari icyo twita bank statement imugaragariza ibyakaswe n'uwabikuyeho n'icyo byakoreshejwe cyangwa se akaduhamagara tukamufasha kureba kuri konti tukamusobanurira abenshi iyo batubajije turabasobanurira kandi bakanyurwa n'ibisobanuro ibibazo reka tubijyanire rimwe kugira ngo tutabigarukaho icyanyuma hari uwavuze ati abanyamuryango bintu biragukatwa amafaranga menshi abagira iyihe nama bayakatwa byagenze bite ntago ntekereza ko ari uburyo bwo kuvuga ngo bakatwa amafaranga menshi kuko bakatwa ibijyanye n'inguzanyo baba barahawe kandi tuba twagiranye amasezerano y'inguzanyo yanditsemo buri kimwe cyose bagomba gukatwa hari igihe haba habayeho hari imyumvire
ariko buri wese agana koperative ye ikamusobanurira ibyakaswe kuko ni rights ze niko navuga nta muntu bakata amafaranga ye ngo bayajyane abure n'izindi nzego yajya kuregeramo ikikwereka ko rero nta kibazo kiba kirimo ahubwo ari imyumvire iba itagenze neza nuko nta urajya kuturega ko bamukase amafaranga menshi ahubwo ari kwa kundi babakase ahita ari bakuri telefone akavuga ati kwiba atari byo natekerezaga ko bari bunkate bitewe n'ibyo yibagiwe harakandi kabazo twagiye tugira ugasanga yatanze pin ye muri telefone ayihaye umuntu ngo amufashe akazajya yimwiba akamufatira inguzanyo atabiza agahita yiyoherereza ibyo navyo turabafasha tukabibona ndetse tubashishikariza kutagira umuntu baha umubare w'ibanga yabo wa telefone ko aribo bayikoreshereza abo nyine utwana two twagiye tugaragara ariko twasobanura tukamenya na trace yaho yanyuze agahita amenya umuntu yahaye ipini ye uriho uramutwarira ya mafaranga Leon birumvikana ko sako yo iteguye neza mu bijyanye no gutanga amafaranga ndetse no kureba ngo esize business mwarimo ajemo zirafatika mwebwe nk'amwarimo kandi nawe mwamuvuze muti ntidukeka ko aka business ku ruhande kazatuma mwarimo yica akazi mujya muganiriza abarimo ku bijyanye n'imishinga y'iterambere yabafasha mu gihe kirekire bakayibangikanya n'akazi k'ubwarimu cyangwa izo ziba ari inshingano za sako murakoze cyane ubundi buriya nta no guhana atandukanya umwarimu sako nibyo dukora muri mu rwego rw'igihugu rushinzwe uburezi bw'ibanze ndetse muri RTB kuko nabo dufitemo abarimu ubundi umurongo hari nuko umwarimu twifuza ni umwarimu nyine uteye imbere mu byo navuze byose birumvikana bivuze ko rero iyo sakurimo kwigira cyangwa se ifasha abarimu mu mishinga yo kwiteza imbere n'ubundi bikora nyine mu bufatanye kuko niba dushinga iterambere rya mwarimu ntago bavuga ngo tugiye kumwigira imishinga ngo mwebwe ntago muzi ibyo ari byo ariko twebwe hari nibyo dukorana no natwe mu kumuteza imbere nyine mu kumufasha kwiga nubwo agenda akaba yabona inguzanyo muri sako ariko no kumutekereza no kumubwira uti niba wize nk'amatize uburezi ukaba wagenda ukiga uburezi warize wende imibare muri kaminuza twabwira uti hari uburyo twagushyireho bwo kwiga amezi atandatu ukabona bwa buryo noneho ukaba professional mu burezi icyo bita post graduate diploma ubwo nabyo n'ubwo kumutekereza no kumufasha kugira ngo nyine atere imbere uko ugenda uzamuka mu ntera nk'uko byajya bivugwa uzamuka mu ntera muri diplome ni nako nyine namushara uzazamuka ariko buriya hari ikindi kintu buriya nagira ngo tuvugenda muri ibihe turimo no kwitegura umunsi mukuru mpuzamahanga wahariwe mwarimu uzaba ku itariki 5 buriya icya mbere yambwira abantu bitewe n'intego igihugu gifite ministeri yacu y'uburezi tureberera muri byose njambwira abantu nti mu minsi mike abantu barifuza kuza mu burezi impamvu ivuga nta yindi ibintu bishyirwa mu guteza imbere umwarimu birimo kugenda byiyongera kandi abari mumaze kwibona hari abo turimo kurihira bourse bakajya kwiga kaminuza kandi ntazayishyure akarwose akaziga akarangiza akigisha nyine kuri level z'abagezeho aya mafaranga ni leta ntizayamwishyuza abo tufite 193 twarangije guha bourse mwaka uyu mwaka mu ntangiriro z'uyu mwaka hari abari mu biga kuzigisha muri za TTCs za teacher training colleges aho bari mu tubishyira 50% nako banyeshuri abo banyeshuri tubishyira 50% kugira ngo biborohere banabikunde yuko koko leta batekerezaho buriya tubona umushahara gusa ariko ibyo leta itanga ko mwarimu urana byinshi cyane hari uburyo kubaha ibyo bikoresho nababwiraga by'ikoranabuhanga computers akabona ko amahugurwa ni ikintu gikomeye cyane kinahenze kugira ngo umwarimu yigishe afite bwa bushobozi ibi rero tuvuga byose ngiye mbihuza n'ikindi kintu kimwe twemerenye ko umwarimu dukeneye kumuha ibishoboka byose kugira ngo atere imbere yego ariko nawe ahindura imyumvire kuko bari abana dufite batabasha gusoma no kwandika dushaka ko umwarimu atere imbere nawe turashaka kumusaba ibyo ngibyo imyumvire ushaka ko imyumvire nshaka kuvuga ni iyo kugira ngo yumve ko ari umwarimu utabayeho nabi kurusha abandi kuvuga ngo n'umwarimu wagombye kuba yishimye ariko no kongera ubumenyi n'ubushobozi bwo kwigisha turabafasha mu mahugurwa ariko afite ya myumvire avuga ngo ni njyewe urebwa nabi ni njyewe udahembwa neza icyo gihe nyine ya myumvire idahindutse ntabwo abasha no kwigisha neza ngo abana bazamuke aho rero turamuteza imbere ariko nawe tumusubira inyuma tumubwira tuti nyamuneka turashaka umwana atera imbere turashaka umunyeshuri ufasha agera ku kigero twifuza guhindura imyumvire Charles Karame aba bayobozi batatu ufite hano kandi uri mwarimu na amahirwe akomeje abandi bari mu bifuza ariko ni wowe aya mahirwe yaguyeho mu bibazo 10 twihuze
urajya uvuga ikibazo umbwire n'umuntu wifuza ko akigusubiza uvuga ngo uri ambasaderi w'abandi barimo bari kukureba akakanya ikibazo cya mbere no ushaka ko agisubiza ibazo byinshi byavuzwe ikikomeye ndiye mfite ni kimwe nifuza ko ariko nacyo gifite igisubizo deje ari budusubize ni ikibazo kijyanye nuko umwarimu ategura umushinga agategura umushinga asanzwe abitsa mu mwarimu sako umushahara wo runyuramo hanyuma yajya kwaka inguzanyo bakamuha amafaranga bapimiye ku mushahara we ntibarebe umushinga yateguye nko ngiye muri BPR nategura umushinga nkabereka ingwate nkabereka ibintu byose hanyuma bakampa inguzanyo batitaye ku mushahara wanjye bakareba revenue zava muri wa mushinga n'ubushobozi bwo kwishyura mfite icyo kibazo urakibaza nde ndakibaza deje na ndamubaza impamvu ya ituma badashobora kureba ku bushobozi bwa mwarimu afite bwo kwishyura inguzanyo barebe n'umushinga we rentabilité niba izishyura inguzanyo n'ingwate afite hanyuma bakareba umushahara gusa akaba ari bo bizingaho mu gutanga inguzanyo aho ushaka miliyoni 10 ahubwo bati turaguha ebyiri kubera umushahara wawe aho ushaka 5 bati turaguhima umwanya nwawe icyo kibazo ngumuntu murakoze cyane shaka darakoze ndagisubiza mu byiciro bibiri kuko ntago hari umushinga ugitangira nta kintu na kimwe uragaragaza hakaba n'umushinga watangiye uriho ufite icyo winjiza yego nuko uvuga ngo kuri wa mushinga ugitangira ku mwarimu ufite salary gusa aricyo ariyo revenue afite agaragaza uyu munsi ariko atekereza gukora umushinga agakora business plan avuga ati ndatekereza gukora uyu mushinga ntekereza kuzinjiza ibingibi nzasora ibi kandi nzinjiza ibingibi nzunguka yangaye urumva ntabwo uriya mushinga urabaho ni startup business kumbwira ngo nzunguka nakora umushinga nkanakubwira ko buri kwezi nzajya nungukamo miliyoni ebyiri ariko nge sindazibona ese nzishingireho ntange yanguzanya umvuga ngo azunguka miliyoni ebyiri ese za miliyoni ebyiri natazunguka kandi arizo nashingiyeho yanguzanya izishyurwa niyo mpamvu umushinga ugitangira dushingira ku bushobozi buhari ubushobozi babo hari icyo gihe aba ari ubushobozi bwa salari kandi nawe abirebye neza yatangire muri salari watangiye ufata amafaranga make ariko uko wa mushinga wagiye waguka ukora deposit ku mwarimu sako ntabwo uyu munsi wowe tuguhera muri salari ahubwo uyu munsi tuguhera mu byo umushinga wawe winjiza ubwo ndavuga ku gice cya kabiri igice cya kabiri ni wa mushinga twatangije dushingiye muri salari ariko wa mushinga uyu munsi ukaba umaze gutera imbere ufite ibindi winjiza birenze ya salari icyo gihe nagaruka gufata inguzanyo noneho tuzashingira kuri salari twongeho za as a source of income zabyawe na wa mushinga tukareba tukavuga ngo se koko kandi koko narabizi business plan dutegura siko buri gihe ariko iza nkuko twayiteguye nshobora gutangira nkora business plan ngira ngo ngaragaze ko umushinga wanjye ukaze uzinjiza ibi n'ibi nkavuga ko rwose ku kwezi hazajya hinjira miliyoni ariko iyo tugiye mu mushinga dusangana bya 100,000 bitabonetse reba rero naraguhaye inguzanyo uzajya wishyura miliyoni ku kwezi hakazavamo 100,000 ese zishyurwa nicyo ngicyo tugenderaho ariko iyo umushinga watangiye uhari ufite ibyo winjiza dushingira no kuri bya bindi byose winjiza nta nubwo ari business gusa hari abantu mu bo bakamaze bakayakodesha iyo bayakodesheje ni yindi source de revenue iba yiyongereye kuri wa mushahara we iyo aje akatwereka amasezerano afitanye na nyiri inzu y'ibindi yinjiza amafaranga agaca kuri konti ye ntitumuhe inguzanyo gusa mu mushahara ahubwo dushingira no kuri ya mafaranga aturuka mu bukode bw'inzu ye abona nayo tukamuhamo amafaranga Charles uranyuzwe ndanyuzwe ariko sinyuzwe cyane kubera yuko icyo mvugira nuko abanyamuryango benshi bafite ibintu bakora noneho yo kugira ngo sako irebe ku muntu koko hari icyo yinjiza apari nuko ajya bareba kuri konti ye bakareba niba ku mushahara kuri konti ye hatinjira amafaranga y'umushahara gusa hanyuma rero ikibazo gihari nuko umwarimu sako ntago ari decentralized urabona ngiye ntuye kumugina ngiye kubitsa ariko ubu muri iyi minsi cyarakemutse kuko dushyira kuri mobile money tugashyira kuri konti bikagenda neza ntavuga rero mu minsi yashize ngiye kubitsa mvuye kuva iwacu ku mugina kugera ku kamunyaho blanchire nkoresha igihumbi no gutanga akoresha igihumbi ni bibiri ngiye kubitsa ibihumbi 20 ngiye kubitsa ibihumbi 100 se ugasanga rero kujya kudepoza amafaranga ku mwarimu sako kuri konti yawe biratwara ikindi kibazo noneho wajya no kuyabikuza noneho ngiye ndayakeneye nashyizeho kuri telefone ariko n'amafaranga ndayakeneye ngiye kuko akora muri business umunsi ku wundi ngiye kuyabikuza ngiye kuri mobile money
ninjya kuri mobile money barankata amafaranga niba ngiye kubikuza 2500 barankata 2500 nandarenzeho ugasanga wa mwari musako muri business yange urambangamiye kubera iki kubera ko utari decentralized sinzi rero ikintu twakora cyangwa se umwana musako yakora kugira ngo wegere abakiriye kubera yuko kujya kubitsa gukora izo transaction biraruhije cyane kujya nk'izindi banki uragenda ukabitsa amafaranga ahubwo gusubiza reka nge subize ntago ngira ngo hari hashobora ko hari amakuru abanyamuryango badafite nta uburyo umwarimu musako ukoramo nibwo n'izindi banki zose zikoramo hari gihe rimwe na rimwe babagereranya izindi banki mu by'ukuri nabo batazi uko bakora uburyo bwo gutanga service mu mabanki yose no mu bigo by'imari byose byahereye kuri branches umwarimu musako uyu munsi ufite branche 30 ku rwego rwa karere byagaragaraga ko hakiri kure ugereranyije n'umwarimu uri mu mudugudu runaka habayeho uburyo bwo kuvuga ngo ntabwo twafata amazu muri buri mudugudu ya branch nabyo tugomba kurebana none ese cooperative ifite ubwo bushobozi habayeho kuhuza n'imirenge sako bakaba babasha gutanga gufatira izo service zo kubitsa no kubikuza ku mirenge sako dukoresheje ikoranabuhanga n'ubu birakora ibyinshi birakora ibyo bimaze gukora tubona ko bitanze umusaruro ariko turavuga ati hariho nubundi buryo twakoresha bujyanye n'ikoranabuhanga uyu munsi twagiye muri mobile banking amafaranga yakurura kuri telefone yicaye mu rugo kandi akabasha no kuyabitsa ari mu rugo kubijyanye n'ibiciro bakatwa kubera ko bagiye kubitsa aya mafaranga nanone nta investment itagira cost ntago bibaho keretse mwifuza ko mwafata ayo mafaranga nta kintu babaciye ariko MTN nayo yinvestinze mu agent kugira ngo namwe za services zibegere niyo mpamvu yabaca iyo giye gukoresha rero iyo service urabanza ukareba ko bavuga ati nari gukora urugendo kuko niyo banki yijyaho koza urugendo nari gukora urugendo rurekwari kunsha aya mafaranga none mpinnye rwa rugendo ndarukoramo ibindi amafaranga nyafatira hangaha ku giciro runaka ibyo ni assessment umuntu abanza gukora mbere yo gufata decision runaka ariko nkaba ntekereza ko nta bundi buryo n'izindi banki zikoresha butarubwo ubundi buryo dutekereza buri kuza ni uburyo bujyanye no gukoresha amakarita byari mu byo ndibuze kuvuga mu byo duteganya gufasha abanyamuryango bacu nabyo birebye mu buryo bwo gukoresha amakarita bukoreshwa hari ATM ATM nazo ntiziri mu mudugudu ntiziri ku kagari usanga n'ubundi ziba ziri ku rwego hamwe na hamwe mu mirenge ku mabranche nka za Banque Populaire zifite amabranche menshi cyangwa se ziri ku rwego rwo mu mijyi mukuru Musanze niho usanga ziri ariko icyo twe turi gukora service za ATM ariko noneho zijyanye n'aba agent tuzakorana na banke zisanzwe zifite izo infrastructure singombwa ko dushyira izindi infrastructure akaba yajya kuri ATM yaho abiri ariko akaba yanahura n'umwagenti w'iyo banke aho ari aho mu midugudu n'ahandi kugira ngo naye amafaranga yabone ariko nabyo ntibizabaho nta kiguzi nuvuga ngo service yose igira ikiguzi uyitangaho gusa ntekereza ko ubwo buryo bw'aba agent b'ama banke buhendutse ugereranyije n'uburyo bw'aba agent ba MTN ibyo byose ni uburyo tugenda dushyiraho bwose none umunyamuryango akazagira amahitamo amaze kureba ikimworohera kandi yafashe icyemezo yabashije gukorera ubusesenguzi tariki ya 5 z'ukwa 10 mu mwaka no munsi mukuru wa mwarimu Leon Charles uracyafite umwanya wo gutekereza ku bindi bibazo niba hari byo ugifite turacyafite umwanya mike ariko navuga nti murebye iterambere ry'umwarimu financially mu mafaranga mwarimu mubona ibibazo bijyanye no gukora ku ifaranga bihabwuhe mwanya mu iterambere rya mwarimu murakoze cyane ni ikibazo cyiza twagiye dusa naho tunagikomozaho uburyo gukora ku ifaranga twese turabizi ko nk'abantu amafaranga niyo umuntu ahita abona bwa mbere kugira ngo abashe kuba yatera imbere yego akaba niyo mpamvu nyine leta ihori kuri kushoboye kugira ngo agire igihinduka ku mushahara wa mwarimu ariko nanone nk'uko twagiye twonya twivuza tuti niba koko n'icyo kigero kitarazamuka ku buryo twifuza kuko nk'uko nabibabwiraga mu gihe twumva twe kitarambiranye umwarimu rwose azaba yishimye kurusha wenda uko tubyifuza uyu munsi kubera ko hari byinshi birimo gukorwa numva rero ngiyewe kubwanje nk'icyo tubwira abarimu no ku munsi mukuru mpuzamahanga wabariwe nuko icyambere barakora bakore bishimye kandi bakora bazi ko igihugu kibatekereza hari abana n'abavuga bati ariko se ibyo si ibintu bihora bivuga buri munsi icyo rwose nacyo reka nkite nkibasubiza si amagambo ya politiki cyane rwose icyo ngicyo nakamunkibasubize babwira ngo ntabwo igihugu kibeshya mu kuvuga ko umwarimu agomba kubona umushahara mwiza nk'uwabandi banyarwanda bakozi ba leta ahubwo
ni bwa bushobozi igihugu kiba kirimo kukusanya. Muri ubwo bushobozi rero ntekereza ko ibiteganywa byose kugira umwarimu azagere kuri kwa gukora ku mafaranga mwavugaga birimo gutekezwa kandi njyewe mvuga ko ubwo tubiganiraho n'abarimu babizi ya n'ibitekerezo bagenda baduha ntabwo ari ibintu bizatinda. Ibintu bigaragara ko bizazamura mwarimu ahubwo icyo twanababwira kuko nubundi mukwizeza uyu munsi muzamahanga wa mwarimu abantu bagomba no kubyumva neza bagira ngo mbwire n'abarimu ko ku rwego rw'igihugu none uyu munsi tuzanabizishyiza muri convention center hari rimwe na rimwe imyumvire igomba guhinduka kumva ko umwarimu wahinda shyikirwa anagere muri ya sare y'inama kuko abanyamahanga basigaye baza umwarimu atazi naho iri tushaka kumuhemera muri convention center tukamuha ibihembo bitandukanye abo ku rwego rw'igihugu n'abo ku rwego rw'intara ku buryo rero abo ku rwego rw'uturere bo bazahemberwa mu turere twabo ibyo byo tubifatanyije n'umwarimu Sako nkuko nayo babwiraga gutandukanya umwarimu Sako n'iterambere ry'umwarimu byo dushinzwe mu rwego rw'igihugu rushinzwe uburezi bw'ibanze nta guntu hano wabitandukanyiriza imikoranire ya buri munsi ku munsi Laurence turimo gusoza ariko mufite n'ubutumwa mufitiye abakiriya banyu ba mbere b'imene aribo barimo ariko nanone mubikomozaho ku bibazo muzi bihora bivugwa ariko yenda mutafite umwanya wo kubisubiriza icyarimo umwanya n'uwanyu murakoze cyane wenda mpereye kuri icyo kibibazo ibyinshi twabivuza ahangaha cyane cyane ikibazo gikunda kubaza muri icyiyunguzanyo y'ingoboka ikindi hari uburyo abarimu bibaza ngo cooperative yacu ni nk'izindi banki nabivuga nabyo mu buryo bubiri ni cooperative ariko ikaba na banki bivuga ngo hari cooperative zisanzwe zitari banki hakaba na cooperative ya banki nituvuga ngo ni banki izatanga inguzanyo nayo ibanje kureba ubushobozi bw'umuntu nk'uko n'izindi banki zibikora nituvuga ngo ni cooperative amafaranga azatuma ya cooperative ibaho cyangwa ya banki yacu ibaho ya cooperative azaturukaye mu gihe muri banki amafaranga azaturuka mu bashoramari bazanye amafaranga twe nka cooperative azava muri buri munyamuryango afite share za atanga ingana n'undi munyamuryango niho biba bibaye cooperative ikindi nuko abafata ibyemezo muri cooperative ari abanyamuryango bwabo mu gihe muri banke bizafatwa cyane cyane na banyiri mutungo na banyiri imari bashoyemo imari yabo ikindi ni ukuvuga ngo ibyo dukora amafaranga urwungu ku mwarimu Musa kubona nka cooperative abanyamuryango bicara hamwe bakadesidinga uko ruzakoreshwa mu gihe muri banke urwo rwungu kwa rwa wundi washoye imari bivuze ngo ni cooperative ariko ikaba na banki iba cooperative mwubwo buryo navuze bw'amategeko ajyanye na cooperative bwo buryo imari iboneka cyangwa se kapitali ya cooperative ituruka hehe ikora nk'ikigo cy'imari ikaba nanone nk'ikigo cy'imari cyangwa se ikaba nka banki mu buryo itangamo inguzanyo kandi nayo yakira ukubitsa kw'abanyamuryango kuko ari cooperative ngira ngo akenshi niho babihuriza kuko ari cooperative ntibivuze ko izatanga inguzanyo itarebye aho amafaranga yo kwishyura azaturuka kuko ari cooperative ntibivuze ko hari uburyo abantu bazaza agafata amafaranga uko abonye gusa oya hazakurikizwa amategeko nyine y'ibigo by'imari hakurikizwa n'amategeko ya cooperative mu buryo tubonamo amafaranga icyo ni ikibazo bakunda kwibaza cyane nagiraga ngo bihuze ntago ari ikosa kuvuga ko ari cooperative ari gukora nk'ikigo cy'imari ahubwo ni imyumvire bamwe batekereza bavuga ngo ni kimwe n'izindi banki uyu munsi kuba dufite taux d'intérêt ntoya ugereranyije n'iyandi mabanki nuko nyine ari cooperative uburyo tubonamo amafaranga butandukanye n'ubwo amabanki yabonamo twebwe niba abanyamuryango wacu tubakata 5% tukabona izo savings ntago twabahenda kandi aribo bazanye amafaranga ariko banke izagenda isaka amafaranga muri za RSSB n'ahandi babahere ku giciro runaka nabo bacuruze ku giciro runaka ibyo ngibyo hanyuma ubutumwa ntanga ndabanza gushimira abanyamuryango cyane ku kizere bakomeza kugira cooperative yabo n'uburyo dukomeza gufatanya kugira ngo dushake ibisubizo ku bibazo bahura nabyo ndabifuriza umunsi mukuru mwiza mpuzamahanga wa mwarimu waje unahurirana n'icyumweru cyahariwe umukiriya ku isi yose tuzatangirije ku itariki ya 4 kikarangira ku itariki ya 8 mbizeza ko tuzakomeza gufatanyiriza hamwe mu kunoza serivisi tubaha kandi tuzakora uko dushoboye kugira ngo dushake ibisubizo kuri buri kibazo cyose bagenda bibaza tujye dushyiraho product ziza zisubiza ibibazo bafite murakoze murakoze cyane Gaspar mu gusoza muri mu rugamba kandi ntago rugeza hakomeye kuko mwarimo amaze kuryoherwa na serivisi mu manko uko mbyumva yego niki musaba abafatanyabikorwa ari kuhereye kuri leta nko mu munota umwe dusigaranye icyo dusaba leta no gukomeza nyine kureba umwarimu nkuko twakomeje kubikomozaho agaciro afite ku iterambere ry'igihugu
hanyuma nawe akagenerwa koko umushahara umunogiye nkuko babivuze kandi koko bari kubitekerezaho icyo rero nasaba no kugira ngo bye kuba muri politique nkuko mwabikomoje ahubwo bive koko ibizagera ku barimo bakomeze babitegereze ariko bizaza ariko mfashe n'uyu mwanya wenda nashimira n'abanyamuryango ba cooperative mbasaba kujya bagera babaza amakuru aho bagomba kuyabaza bigize babaza ibibazo bigendanye n'amafaranga akatwa ibyo byose hari hagomba kwibariza kugira ngo ave mu rujijo areke kubitwara mu mutwe yuko bamutwaye amafaranga bamukasa amafaranga adasobanutse ahubwo abisobanukirwe neza murakoze cyane icyari kigamijwe no kurebera hamwe uruhare rwa mwarimu sako mu iterambere n'imibereho myiza ya mwarimu reka nshimire abadukurikiye by'umwihariko abarimu reka nshimire Habiyakare Charles umwarimu bigaragara ko afite urugendo rw'iterambere rufatika wakoze cyane Charles murakoze namwe reka kandi nshimire umuyobozi w'inama y'ubutegetsi ya cooperative umwarimu Sako Gaspard Hakizimana wakoze murakoze namwe reka nshimire madame Laurence Wambaje n'umuyobozi mukuru w'umwarimu Sako umunsi kundi ni uri muri za operations zitandukanye zituma amafaranga ba mwarimu abageraho kandi bakiva akabafasha kwiteza imbere mwakoze cyane Laurence murakoze cyane reka kandi nshimire mugenzi Leon n'umuyobozi ushinzwe iterambere n'imicungire y'umwarimu birumvikana ko nabo mu migabo n'imigambi bafite ariko mwarimu yiteza imbere akanatanga umurimo noza ariko nawe yishimye mwakoze cyane Leon murakoze cyane njye wewe ikiganiro nitwe era Jean Maurice gahunda za televiziyo Rwanda zirakomeza